wiriwe ariko mwiriwe neza musa hari ubundi biremeye gusuhuza abadamu gutya mais bien sûr ariko nawe ntugakabye niharga ubusirimu ntibwatugezeho se oui ubu ushobora kwivuga gutyo ushaka kwivuga gutyo ariko gusuhuzanya bigira sanse nyinshi. D'accord. So ugeze hano rero ku Ruhimbi podcast banza bibwira abantu mbere yuko tuganira. Okay. Nitwa Viviane Uzayisenga. Nkunda surno yanjye ni Nkuza. Nkaba ntuye hano mu Bubiligi ahantu bita Willbrook. Nkaba naravukiye mu Rwanda. Ndo mama w'abana 3. Ufite n'umukobwa wa 4 umaze kuvuka. Oui. Witwa Cassandra. Oui. Tubwire Cassandra mu magambo makeya nk'abira atatane uko bikoroheye. Cassandra no muntu nanditseho no umugore uri aho ngaho ubaho ubuzima bw'abandi bagore basanzwe, umugore wavukiye muri Senegal biza kurangira aje gutura mu Faransa, abaho ubuzima nyine nk'abandi bose. Hanyuma iyo usomye igitabo uramukurikira ukabona ubuzima anyuzemo, ibibazo, ubuzima nyine bugizwe n'imisozi, imisozi, amataba, ariko bikarangira nyine abonye inzira ye, niko navuga. Neze Viviane, ni iki kitanga imbaraga zo kwicara ukavuga ngo ngiye kwandika igitabo? Nuko bikunda. Cyane cyane igitabo nk'iki cya Roma, ntabwo uri kwandika ukuntu umuntu afata umusumari akawutera mu rubaho bikavamo intebe, ahubwo uri kwimagina ubuzima bw'undi muntu cyangwa se uri kuvuga ubuzima bwawe mu bundi buryo. Ni gute umuntu agira iyo envie yo kwandika, ukandika amapaji 250 uri kwandika ku buzima bw'undi muntu kandi ugashaka ko abandi bantu baza gusoma uwo muntu wimaginiye bakanakwishyura amafaranga? Mbega ikibazo nuko kwandika Roma fiction niba ariko nabivuga mu Gifaransa babyita fiction, nuko uba ufite imagination, esprit d'imagination, no kuvuga ugatekereza umuntu ukamurema, ukamuha karakteri niyi, ukamuha ubuzima kuva ku ntangiriro kugera ku mpera, ukamuha kunyura mu bintu binibi, ukamuha gutsinda cyangwa ukamuha gutsindwa. Mbese ni nko kubaka inzu, ukavuga uti nyihaye inzu yanjye, uri umwarchitect, inzu yanjye zaba yubatse gutya ifite ibyumba bine. Ni kimwe no kwandika igitabo. Kwandika rero biva surtout ko ufite ubwo iyo envie yo kwandika. Ushobora urumbaje ngo kwandika umusumari mu gihe nk'ibyo ngibyo, niba ushaka kubyandika pare uri umwubatsi ukandika igitabo cyo kubaka birumvikana, ariko nkanjye si kugira kwandika les histoires imaginaires nibyo nkunda kuruta kwandika ubuzima busanzwe. So nizihe mbaraga wowe nka Viviane wandika ibitabo ufite zo kugira ngo umunyarwanda agire envie yo kugura igitabo cyawe en papier ajye kugisoma cyangwa se niyo yagisoma online? Umunyarwanda ati kuvuga ikinyarwanda. Abanyarwanda rero njya numva bavuga ngo abanyarwanda ngo akenshi ntibakunda gusoma. Gusoma ubundi ni base navuga, wowe se ubundi ukunda gusoma? Ngiye nkunda gusoma, ariko rimwe na rimwe hari igihe nkunda gusoma urwagwa kurusha gusoma. Gusoma rero cyambere bisaba kubikunda. Nk'abantu bakunda gusoma amaroma bituma uva muri monde urimo, ni nko kwiyeshapa dimonde biba muke. Ntacyo burega dutoso igitabo cyanditse mu Gifaransa, abari buze kugisoma n'ubundi bazi Gifaransa, donc nuvuga kwiyeshapa bareta bumva ko uba uri kwiyeshapa. Okay, ni yukunda gusoma, yusoma amaroma cyane c'est de s'échapper mu buzima burimo. Mureke dusome Cassandra twiyeshapa. ukajya mu bundi buzima. Ariko nanjye nari yeshapye ndi gusoma Cassandra. En fait nashatse kumukunda kwa. Ya Cassandra ni cyana cyiza. N'uvuga cyana cy'ikidogiteri kifite umutima mwiza, atwa numvaga nakwibera rwa Dani. No wabyenterprete nabi. Hari abantu basoma ibintu burya bakabyenterpreta nabi. Nkawe buriya ubaye ukinnye role ya Cassandra mu gatoya. Ufite mu bantu muziranye ari umuntu washyira mu mwanya wa Danira? Ko ngenda nakunze Dani, sinzi impamvu
kurusha abandi ah mu bantu nuko wanditse utarasoma tome ya kabiri rero nabyumva donc hari na suite izakurikiraho kubera ko nusoma tome ya kabiri Mm. bizaguha kumenya impamvu byageze aho Dani akava muri taburo hakaza undi ase reka mbarize ikibazo nahisemo kukibaza mu kinyarwanda kuko ariho mbona ibisubizo binononse kurusha mu gifaransa. Hari page niba mbyibuka neza banza ari ya 57 aho peut-être sinzi niba version papier ari même version kuri nuza kuri exemple wanyoherereje ariko ni partie au fait uvuga aho Dani ateretse ikiganza cye bwa mbere ku mugongo wa Cassandra akajya manura buhoro ndagira ngo umubwize ukuri uri kwandika biriya bintu wari ufite inspiration imeze ite? J'ai même eu envie yo kugusaba kubisoma numva we unsubize ndi kubishaka kandi ndashaka kubinsomera muri langage yawe au fait wibere metteur en scène wibere une actrice unsomere Cassandra puis la page wari ufite inspiration nongera mbisobanure cyangwa peut-être mu bantu bari kutureba ashobora kuba hari Dani ushobora kuba waragufashije gutekereza ce genre parce que au fait uko byandika c'est une révélation. Ntabwo ari révélation nabigusobanure iyo nandika abantu benshi bandika bazakubwira ko ni nk'ikindi gice cyanjye c'est une autre partie de moi-même yandika. J'ai l'impression que je sors de moi-même nkandika ibintu biza mu mutwe wanjye nyine bigaflowinga nkabyandika noneho nyuma yaho iyo maze kwandika nanjye nibwo nzangera ku munsi ukurikiraho nkajya kubisoma nkavuga nti wow ibi bintu narabyanditse kuko nanjye ubwanjye nkibaza iki kibazo ibintu narabyanditse niyo mpamvu quand tu es inspiré iyo ufite inspiration ni nka n'undi muntu n'abandi ba artiste bandika indirimbo cyangwa bakora melody arakubwira ati ndicara nkumva melody iraje nkayikompoza nkayandika kugeza ku musozo none uyu musozo urangiye nibwo uwo muntu wandikaga asa nkaho agiye ku ruhande noneho wowe la personne njyewe Viviane nkajya kureba bya bintu nanditse nkavuga nti wow ça c'est très bien cyangwa se nti wow naho kuvuga ngo izo emotion numva est-ce que izo emotion uvuga za Cassandra muri icyo gihe ndi kuzandika narazumvise no ntabwo nazumvise par contre nsubiye inyuma nkazisoma nibwo njya nazumva waratumvishe umubiri hajemo ka tremblement de terre ntabwo nabisubiza ibyo ngibyo buri wese azabyisoma ifo ko abantu baza bakabyisomera kugira ngo bazatubwire n'ibyo tremblement barayumvise. Njyewe narashengutse none se kubera iki utavuze Kigali cyangwa ngo uvuge Shangi ukavuga histoire ya Cassandra ukayishyira muri Dakar? Nuko ntabwo nashaka gushyira je suis rwandaise ndi umunyarwandakazi ndamutse mpere iyo nza guhera kuri Kigali naravuze nti iyi romange ya mbere ntabwo nshaka ko iba ishyirwa muri dans une petite bulle yo kuvuga ngo ni y'abanyarwanda bazasoma noje nshaka kuviza global oui niyo mpamvu muri Roma harimo Senegal c'est l'Afrique là où nous venons aho twavukiye hakazamo Paris hakazamo na Canada hakazamo deja hakazamo na Californie nuso muraza nugera hagati ara uzasoma uvuge ngo ce qui se passe en Californie reste en Californie. Donc ni c'est le magruba nashaka ko igitabo cyanjye cya mbere vraiment kitaba juste ku banyarwanda mikiba pour le monde entier. D'accord. Oui. Bisundi nta idée yo gukora version y'ikinyarwanda cyangwa icyongereza? Mfite idée yo gukora version y'icyongereza ikinyarwanda ntabwo biraza neza gusa y'icyongereza yo nzayikora kuko naje gusanga ko abantu benshi bakunda icyongereza. D'ailleurs nkeje ubundi umushefu wanjye ukazi yarambajije ati nta version y'icyongereza ndavuga ndi kubikora. I'm working on that. Ikindi navuga nuko ntabwo nanditse kuri Senegal gusa mfite ayandi masuje ayandi matite y'amaroma nzavuga ku Rwanda ku munyarwanda surtout ntabwo ndi bubwiye titre me ariko irahari. Bon ndabyumva ko iyi Roma niyo ya mbere usohoye. Ese utekereza ko umuntu ashobora kuba umwanditsi tuvye nkawe wize chimie? Harya uri umushimiste cyangwa umubiochimiste? Ndi umushimiste. Uri umushimiste? Cassandra ka umubiochimiste? Bo bijya bincanga no kunyihanganira. So by the way nk'umuntu w'umushimiste birashoboka cyane ko ushaka kuvuga ati ngewe ufashe icyemezo cy'uko ngiye gutungwa no kwandika Roma.
ese hari undi muntu waba uzi wabikoze cyangwa se wowe waba uteganya kubikora ku buryo igihe gishobora kugera ibindi byose wakoraga ukabishyira ku ruhande ugakomeza kujya utwandikira gusa? wino nibyo nakubwiye, hari igihe twaganira ndakubwanira passion c'est luxe. La passion c'est luxe gute, kubera ko iyo quand tu es passionné par quelque chose, iyo ikintu vraiment nkubwira nkunda kwandika, ariko ntabwo ntegereje ko kwandika uyu munsi natangiye kwandika ejo bizanyishyura amafagitire. nkeneye kurya, abana banjye bakeneye umugati, abana banjye bakeneye minervare. icyo gihe rero niyo mvuga nti c'est un luxe pour le moment que je ne peux pas me permettre, ariko ntekereza nti mu minsi izaza igihe kizagera vraiment nicare ni concentre sur mes écritures. Donc ariko ubu ngubu ni extra time nkora muri weekend, mu masaha yanjye libre. Ubundi mu masaha asanzwe ndi umukozi nkorera i Bruxelles. Uhembwa ibifaranga byinshi? Ntabwo mpembwa ibifaranga byinshi jemereya, ariko nterura amakarito nk'abandi bose. Murakoze cyane, nizere kuri buze kudusinyira agasheke mbere yo gutaha, ariko namwe bandi mudukurikiye mushobora kukansinyira ku ruhimbi. Twebwe icyo twanga ni bitesha agaciro, ariko iyo uzanye kashe ukazana ibitekerezo ukazana inama turakwakira. So abantu bumva wa dedikasa Cassandra cyangwa se wahamagarira gusoma Cassandra by'umwihariko? Wewe ndahamagarira surtout abantu, surtout les femmes, abagore. Ndifuza ko basoma bagasoma kuri resilience ya Cassandra, bakumva ukuntu yanyuze mu bihe bikomeye ariko akabasha kwihoreva, ubuzima bugakomeza. N'abagabo ça leur apprendra ko abagore nabo bafite ijambo, surtout abagabo ariyo babita gute, les machos. Ubwo ba macho ni nk'abandi? Ba macho ni babagabo bafite complexe de macho, kugira ngo bumve ko umugore ntabwo bagomba umugore ntabwo agomba gufungirwa mu kantu ka umugore se ase vi. Reka ngo profitira ngaha, nkuko wabivuze turaganira cyane. Ubundi kuri wowe ni gute wakifuje kubona umugore muri societe yacu? Ni gute wifuza ko abagabo bafata umugore? Umugore nifuza ko bamufata nk'ururabo. Developer rwose. Ururabyo. Twebwe dukunda iyo umuntu yatubwiye do A a Z. No, reba ururabyo rumeze neza, no? Plus ou moins. Ruteretse ahantu heza hatebekereye. Ntabwo rurarabye. Ntabwo sizo yagira ukurabye iragira, ariko ndaruvomerera. Ndaruvomerera. Hano hari n'igihe haza ivumbi ngafata agatambaro nkaruhanagura. Mama y'Imana. Kandi nyo rutangiye, hari igihe rugira rugasa nkaho rutangiye gufana, sinzi uko rutangiye nko kuma. Icyo gihe wongeramo amazi. Mu gifaransa baravuga ngo une fleur fanée n'est pas une fleur morte, car une goutte de pluie peut la réanimer. Kandi iyo bibeshye n'undi ashobora kuza akaruvomerera. Nutavomera ururabo rwawe ngo ruhore rutoshye, umuvomyi nani uzarusarura cyangwa abandi bazaruvomerera. Ntabwo bizoroha. Prenez soin de vos femmes. Ntawe rwose tuye mon frère ndagukunda cyane. Nzi kuzivomerera. Urabizi cyangwa ntabyo uzi? Nyigisha, ariko nyigisha kandi n'abangaba babyigira. Umugore no kumukunda, umugore no kumwitaho, no kumusutena, no kumuba hafi. Ariko cyane cyane no kumva ko nawe afite ubuzima, afite rêve, afite objectif, afite des espoirs, ukamusutena muri izo rêve ziwe. D'accord. Oui, kandi baravuga ngo quand la femme est heureuse, le monde est heureux. Quand la femme est heureuse, la famille est heureuse. De toute façon, muri bashiki bacu, muri ba mama, muri ba auntie, muri n'abagore bacu, turabakunda, turabubaha. Niba hari n'amakosa twabagiriye mujye mutubabarira. Ahubwo iyi message ndangirijeho yo kugusezera, ndagira ngo nsezerere abagabo. Abagabo turabakunda cyane, ariko turagira ngo tubasabe baduha agaciro dukwiriye.
mfite abagabo ntabwo tugeze muri periode yuko ntabwo ari abagabo bose ariko ntabwo ndi bugeneralize hari abazima baharime no kugira ngo n'abataragira iyo mentalite Corneille ukunda kuririmba ngo le bon Dieu est une femme kandi Corneille akavuga ngo les femmes si ce ne sont pas nos sœurs ce sont nos mamans nk'uko bivuze umufate nk'uko wagafashe mushiki wawe umufate nk'uko wagafashe mama wawe umwubahe nk'uko wakubashye mama wawe umufate nk'uko wafashe umukobwa wawe kubera ko ibyo ukorera abenshi babyaye abakobwa nkunda kubwira babyaye abakobwa ngo ibyo ukorera umugore undi mugore ibyo ukorera ta copine ibyo ukorera umugore wawe imagine toi ushyira umwanya wawe ese baramutse babikoreye umukobwa wawe byagushimisha numara kubitekereza gutyo ibi bintu baramutse undi mugabo abikora umukobwa wanjye byanshimisha utekereza ko uwo mugore wawe uwo mukobwa utereta c'est la fille de quelqu'un ubundi tugiye dutekereza gutyo abagabo bagiye batekereza gutyo byose byagenda neza c'est le vrai message. Urakoze cyane rero Vivi abakeneye Cassandra ushobora kuyisanga kuri Amazon ushobora kubonaho version yo gusoma soft copy ushobora kubonaho paperback imeze gutya ushobora no kubonaho hard cover byose biri kuri Amazon wanditse izina ry'umuhoteli Mpuza Viviane cyangwa ukandika titre y'igitabo urayibona kuri Amazon. Murakoze cyane. Tuzasubira kandi nzi neza ko benshi bari buze gushyira muri commentaire ko bifuza kuzaprograma umunsi uzakora je sais pas exposition cyangwa salon y'iki gitabo kugira ngo bashe kudusinyira ama autographe. Pourquoi pas? Umunsi wabikoze tuzaba duhari. Nawe niba ushaka kuzaba uhari bishyire muri commentaire. Bye. Murakoze cyane. Ciao.